Umupfumu wanjye. Abavandimwe, iyi miliyoni ni iyande? Iyi miliyoni ni iyande? Ngabara gatatu afite afite. Nanjye nka MC rwose ndi kubona mupfu arabemeza zo 50 mwa. Thank you, thank you. Urakoze. Ashyiraho umupfu. Pe mupfu, ndi kubona arareba. Nawe ndi kubona mupfumu arabyemeza. Ashyizeho telefone. Nanjye ndashyiraho inkweto. Miliyoni yuzuye, akamiliyoni. Miliyoni na telefone. Miliyoni na telefone muri aba basore babiri. Go! Reka turebe hagati y'abasore babiri, mupfu na mupfumu. Kwata mupfu, mupfu kwata mupfumu, anamubwira ati: "Kwega umurungi ndakwemurira nindi uri ikirundi agapuro akakemeza." Mupfumu na mupfu, mupfu, mupfumu, mupfumu afite ijigo ari kureba ujakuzimu. Buriya rero. Kweli kweli kweli, bavandimwe banjye. Ataye bucamoso bw'ijigo ni deep, ni deep. Akamiliyoni kabisa, umusore wo mu majyaruguru aragatsindiye. Reka turebe akamiliyoni kari imbere yabo, smartphone ya daje, akamiliyoni. Ntiwibagirwe gukora share na subscribe kuri Mupfu na Mupfumu. Aya bavandimwe, Mupfumu akaba abigerereje. Ndabona umuhungu wa Big Boss, Little Boss, ari we Mupfumu, atangiye kwikora ibujakuzimu, ari deep kabisa kabisa kabisa. Mupfu na Mupfumu, aba kamiliyoni ninduracyegukana bantu bajya ko nashobewe, aranajya ubutamoso. Biranize. Oh, Biranize. biramuniza, atange ikibazo, mumwegereza amazi. Amazi. MC umuha amazi kabisa. Bavuze temarigwe batarabona inyana ni nyamwera. Umuhungu wa Big Boss aranyemeje, anyibukije nyakwigendera, ariko ndabona mupfumu yabitaye ubuja ku isomo, yamuhaye isomo. Ayayaya, akubise ubutajigo, yohereje ubuzakuzimu. Aya bavandimwe, akubise ubutajigo kabisa, yohereza ubutakuzimu. Abajama wagira ngo ntibanajya, barajya. Umugabo bita Mupfu wagira nibwo bwa mbere ariye ifiriti kabisa. Ariko urabona papi, urabona afite ijigo. Ukurikije n'ukuntu ijigo rye ryabyimbye, urabona aribwo bwa mbere ariye ifiriti kabisa. Mwatanze duke. Hariho umuhungu bitangiye kuniga. Akaba yacobewe. Ashanga ari kwiyaminira. Mungu wa Big Boss, wibuke gukora share, subscribe kuri Food Cup, akaba ari amafaranga menshi. Iri rushanwa rikaba ari ngarukamwaka. Ubutaha bazakorera ibihembo bingana na moto ya Agesi. Ubu bari gukorera miliyoni, ukaba uyibonera aha kabisa, aha ku meza ukabona na smartphone. Ubutaha bazakorera moto ya Agesa kabisa. Ewa, ni ibihembo tuba tubifite. Muri kumwe nanjye Brevston. Bikaba biri kubaniga, bakaba bananiwe. Yo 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 yo, bavandimwe banjye, mupfu na mupfumu, mupfu na mupfumu we, ge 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 ge, mupfu, mupfu, mupfu akaba agiye gutsinda. Mupfumu, ndabona mupfu asigaje ipura imwe, harabura iminota mirongo ingahe? Reka turebe, reka turebe. Mupfu na mupfumu kabisa, bavuga temarigwa, ariko bro, ntago temarigwa yasumba bo mu majyaruguru kabisa. Ndabona mupfumu kabisa, mupfumu, mupfumu yongeza ituzi. Reka turebe mupfu na mupfumu. Birakwica wehosha. Mupfu na mupfumu, reka turebe. Mupfumu akubita ibutajigo, biramanuka mu nda y'ubutabire no mu rura rw'amase. Oh la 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 la, amaherezo ni muri wese, ni muri wese. Birakwemeza wewe. Mupfu na mupfumu. Mupfu na mupfumu akubise ubutajigo, yerekeje ibumoso. Aya bavandimwe, biciye mu rura, biraja muri small intestine na large intestine, indugwe. Aya bavandimwe, murebe neza mwebwe papi, hatagira uwo biniga. Bakaba bakoresheje iminota 4, hakaba hasigaye izindi minota 4. Uracunguza akaba arabatsindiye iyi miliyoni iri aha Ariko ngaha. rero njye ndi kubona miliyoni yatuma n'abantu bapfa. Aya bavandimwe, aba bavandimwe nibarya basahuranwe. Oya, ibitunguru sinone jewe igihe Mujyewe batabishyiriye. Abo bamwe baritwaza ibitunguru, abandi bitubura, nibajye bati butamoso bw'ijigo. Aya mupfumu akaba yendereye aya bavandimwe, mungu wa Big Boss, Big Boss Boy, Little Boss akaba yendereye aya bavandimwe. Ni irushanwa ngarukamwaka, bakaba bahatanira miliyoni. Ubutaha bazahatanira moto. Ese moto y'ubutaha ninde uzatsindira, papi? Ngenda abona mupfu asa n'uwamanitse aremeye. Mupfumu yamutsinze. Miliyoni y'ubutaha ninde uzatsindira, papi? Umuvandimwe utangiye. Nubona ugiye gutsinda, uhita uvuga ngo ngaho gupfa na Ah, mupfu na mupfumu, mupfumu ari kubona ati sindi buhagereka, nikuze n'amazi. Babazaniye ivido kabisa, ivido wa vido. Ushaka kurekeraho, ndakwakira. Aya bavandimwe, muhungu wa Big Boss ati ndakwereka uruhandure, ndakwakira, nabikubise ibutamaso bw'ijigo, nabyohereje bigeze muri nyiramo. Gusa njye ndabona amaherezo ari kuri wese. Aya bavandimwe, mupfumu. Aya bavandimwe, iyi miliyoni ni iyande? Iyi miliyoni ni iyande? Ndabara gatatu nkwereke, uravugiriza ngo urabishobora, uwo ndabipinga akabikora. Miliyoni hano ngaha na telefone 200,000 arahita yijyana kabisa, papi. Aya bavandimwe, mupfu na mupfumu aratsindira miliyoni na telefone 150,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Reka turebe niba uri butsinde, mupfu na mupfumu. Aya bavandimwe, mupfu na mupfumu, mupfumu, mupfu, mupfu na mupfumu, uri buvugirize papi arahita atsinda. Reka turebe. Bro, ari kujya wagira ngo ni tayiga koko. Cyari kuri finali. Ni Urabona ko finali, ni umuhungu finali, agasahani ni akitaruye. finali kabisa. Mupfu na mupfumu, reka turebe, tubarebera turiko kwaguriyana nana abafana bemeye twashese amafaranga miliyoni y'u Rwanda. Ninde uri buyitsindire? Ndabona kubisa ubutamaso bw'ijigo, ndabona batangiye guhamiriza. Ninde uri butsindire miliyoni y'u Rwanda? Ninde? Miliyoni y'u Rwanda, mupfu na mupfumu, Mr The Game, ndabivuze, miliyoni y'u Rwanda ninde tugiye guhindurira ubuzima? Iyi iracyari Food Cup mukurikiye. Ewana, wasearchinga Food Cup, n'irushanwa dutegura buri mwaka. Ya mupfu akomeje kubyina, mupfumu arataye ubutamaso bw'ijigo. Ninde uri butsinde? Banza agiye Genda gupfa. abona. Banza agiye gupfa, ari Ndabona guhonda akantu. bigoye, njye ndabona bigoye, byandenze. Mupfu na mupfumu, ninde uri butsinde kabisa? Ahageze nakogeza, papi, wicecekesha. Aha naho kogeza. Mupfu na mupfumu, uri buvugirize byavuye mu kanwa ke, uri buvugirize, uri buvugirize, uri buvugirize, miliyoni y'u Rwanda arayitsindira na phone ry'itanu. Mupfu na mupfumu, mupfu, ya, mupfu, mupfumu. Aya bavandimwe, baracyakomeje, ntabwo byari byashira mu kanwa. Uri buvugirize ngo, uri buvugirize ngo niwe urahita utsindira amafaranga. Uri buvugirize, mama we, dutegereje uri bubimare mu kanwa. Ninde uri bubimare mu kanwa, ko mbona barangirije rimwe? Ninde uri bubimare mu kanwa? We, yo. Igitego ni ya yavugirije, mupfu yavugirije, yavugirije, yavugirije. Amategeko n'umwenda musabye barangije. Ah, okay, ya mupfu, ko mbona winangira umutima, byagenze gute? Wa mugabo Urabibona aranyibye. gute? Si ubibonye? Ikintu ntamenye ni ukuvugiriza. Mupfu, urakabya, kandi gukabya kwawe bizatuma ucika amabya, apfeho burundu kabisa, mupfu. Ako kantu Mupfu. ubigizeho. Mupfu, mupfu, mupfu. Umva, shefu we, uri kumva? Ngewe si wabibonye ukuntu nari ndi gutamira? Wari ugushira ibutama se nkabona. Uriya mugabo ari he hajya ari? Bayakuriye, yatsinze, agiye guhindurirwa ubuzima, ni amateka. Ari he? Singuriya se bagiye kumuhindurira ubuzima, Umva. cyitwa ubuzima. Uriya mugabo. Afite inda gaswinda, afite inda, afite n'iyindi yo gupfa. Uzi ko afite n'intuzo. Afite n'akuguruzo. Afite Inda afite inda n'akuguruzo. Irimo saro, ikabamo n'aga salle à manger, Na corridor. n'akumba ko gucumbikira abashyitsi baje kumusura. Mupfu kabisa, ati mupfumu yanyemeje. Yanyemeje. Ah, yansinze kabisa. Yantsinze, Itike gusubiza mu Ngororero bimeze gute, mupfu? Ubu ngiye gukina n'igitsi nyine. Nawe sika nsubijeyo, ntabwo namusabye n'igiceri namusabye n'amafaranga 500 yayanyije. Ngiye kubera impuhwe nakugiriye, ngiye kugukubita mpumbi kabisa iri bukugeze Ngororero. Mupfumu rero akaba atsindiye miliyoni, mupfu akaba atashe amaramasa. Ubwo mupfumu yakubitaga ubutamoso bw'ijigo, akabifata akabikubita mu mara. Aya bavandimwe, mupfu na mupfumu. Umva, ariko ngewe ahantu bizakiranirwa ni hariya tuzaba turi mu marushanwa ya moto yo Aya gutsindira. Moto no gupfa birimo ariko. No gupfa n'igifu. Vis-a-vis. Genza hajya igifuba kidoderaga ngahe? Mbariza ababyeyi babyaraga bakabakuramo abana babatoza. Mupfu Bakidoderaga. yamaramaje. Bakidoderaga. Mupfu wamaramaje. Ngiye Ariko kucyagura. sinzi. Ngiye kucyagura. Sinzi, wogenda ujye biriya bintu ry'ibintu by'ibigurube, urakora kuri vitamini z'ingurube n'iz'inkoko, yenda hari igihe ikivu kizagenda kikaguka. Stone kuri mikoro. Abasore babiri kabisa bari guhangana. Iri ni irushanwa ngarukamwaka riba buri mwaka, guhanganira ibiryo. Mwabibonye nk'uko mwabyiboneye, nta kintu nabahishe. Yari amafaranga yuzuye miliyoni y'u Rwanda. Mupfu na mupfumu bayahanganiraga. Hagati ya mupfumu hari harimo amahitamo abiri: gutsinda no gutsindwa, umwe muri bo agataha. Uko mwabikurikiranye rero, abaturage badukurikiye kuri Food Cup, iri rushanwa rigenda rigaruka ry'ingarukamwaka, uwa mbere mu gihugu uritwaye bwa mbere kuri iyi tariki, kuri uyu munsi, ni mupfumu. Ubutaha dutegereje uzatwara irushanwa rya 2023, akazaba azatsindira moto n'ibindi bihembo bigiye bitandukanye n'ibitenge by'amasari. Rero reka dukomeze. Uyatsindiye miliyoni, mupfumu aratasha, akaba agiye mu Ngororero n'amaguru, umuhungu wa Big Boss ari we Rito Boss. Muzakurikirane ikiganiro mubyumva ute kuri Food Cup ya Generation. Rero ntiwibuke gukora share, subscribe, unatere na comment kabisa. Mupfumu atashe n'amaguru, bakubitaga ibutamoso bw'ijigo bikagera mu mara, bikizinga, bikagera muri semino, bikagenda bikamanuka kabisa. Njye nemeye. Mupfu, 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 waduhaye interview. Mupfu, mupfu, waduhaye interview.